ntabwo twunguka kuko twacuruje, twunguka kuko mu bucuruzi bwacu harimo ubukristo. Imana ishimwe. Ntabwo tuvoma kuko duturanye n'iriba, tuvoma kuko Imana yaduhaye iriba tuvomaho. Mu yandi magambo, mu mbabarire, hari abantu bavuga ngo kuki umuntu asenga akabaho nabi, yaba yizera akabaho nabi. Impamvu babyita kubaho nabi nuko baturebera mu ruhande rutatumenya. Ni nako batazi no kubaho icyari cyo. Nuko batazi n'icyitwa kubaho ari igiki. Noneho rero kwizera bituma umudugudu dutuyemo umenya ko hari abakristo bahari. Kubaho iby'isi yita kubaho neza, umupagani n'umwizera babisangira. Ariko kubaho iby'ijuru ryita imibereho, umuntu utizera ntabibaho. Iyo mibereho ni iyo igiti gitewe kigomba kubaho ubuzima gikuye hamwe giteye, niko n'umukiranutsi abaho. Ntabwo Imana ishaka ngo urandurwe mu Mana ujye gushingwa mu isi, no, gumushoreye imizi muri yo. Niba ari amazi atuma uhembuka uvoma y'agakiza, niba ari ubutaka butuma wera. Ijwi ry'umukanguzi. Yes, ndagushimira ko video yifunguye, mwifurije umugisha mwinshi cyane. Neza y'Imana igwire mu buzima bwawe kandi umuke Imana ukurasire cyane. Kugirwa neza n'Imana bikubeho, ukomeze kumva ihumure. Ndatura igikundiro cy'Imana kikubeho cyinshi kandi n'igitinyo kikubeho, ubwiza Imana bukugote. Nitwa Ndamukunda Patrick, ikikurimo kiruta cyane, kikuroka icyo ukora se icyo ricyo. Gushimiye ko ufunguye no video ni ku Mukanguzi TV turi. Imana iguha umugisha cyane. Turi kumwe na Aniseti niyo mugabo, n'umukozi w'Imana, ni umuvugabutumwa evangeliste, akaba profeta, akaba umukozi w'Imana, n'umunyamasengesho, n'umwisha ijambo ry'Imana. Turakwakiriye umukozi w'Imana. Imana ibaha umugisha. Nanjye vango turakwakiriye mushumba. Erega n'ubundi turabashumba mu cyimba cya Kristo. Ya, kuko Imana yaraduhamagaye. Gusa umushumba kumvishe azi ko utari umushumba. Hari amatora agira abashumba. Nta n'umwe mvuga nihishe. Amatorero afite abashumba arabizi ko natwe turi abashumba mu cyanya cya Kristo, ko hari umushumba, hari umushumba hakaba n'umutunzi. Umutunzi ni nyirazo umushumba n'uzibamo, kandi barabizi ko natwe tuba mu rwuri rw'intama za Kristo. Imana ishimwe. Yego, amakuru y'iminsi umeze gute? Imana iraturinze, ubugingo ni buzima. No mu mubiri nta kidasanzwe, biri kuri twe biri no ku bandi, ariko kandi dufite n'ihumure rigwiriye mu mitima yacu. Rero ukatuganira ku gusenga, tuvuga ibintu bikomeye cyane byaramfashije. Abantu cyane bacyakiriye gute kiriya kiganiro cyo gusenga twagize? Iteka ryose umwana w'ubugingo yakira ijambo ry'ubugingo. Ntabwo ijambo rishobora kumvwa kimwe kandi ritumvishwe na bamwe. Iyo umuntu ari urubyaro rw'Imana amenya ko Imana ariyo yaganiriye nawe. Yego. Kandi uvuga amagambo ajimije wowe, ubwo n'uvuze wumva tubyumvishe. Ariko wagiye imanura ukabyoroshya abantu bakabyumva. Arya buriya nabyoroshya gute? Mba nzi ko icyo mvuze cyumvikana. Ndetse ugomba cyumvikana wowe. Kuko ijambo ry'Imana. Abantu bose nagaye ku rwego rwawe. Uzovuga n'ibintu kubigo no muntu ufunguye video ukikizwa abasha kubyumva bose. Ivuga ngo ku rwego rwanjye, ubundi ijambo ry'Imana ribereyeho abana b'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo ari Imana yavuze, ko Yesu yaravuze ngo intama zanjye ziranzi kandi nazo ndazizi, ndazihamagaza karanyitaba. Iyo mvuze ijwi ryanjye rirazimenya, noneho nazo ndazumva. Rero ijambo bafitanye communication birumvikana, bafitanye ubwumvane. Iyo ari ijambo ry'Imana ryavuzwe, ntimureba nka gutya muvuga ngo ibi ngo ni birebire ngo abantu ntibabyumva. Ni ukuri iyo ijambo ari wowe ryashakaga, riza risobanutse ritaremereye, icyakora rikaguteramo impinduka ziremereye. Kirimo gikomeye ijambo ko uko rigavuga kose urwego rigavugwamo, umwuka waracyeye Imana isobanura umuntu ku rwego rwe. Yes, kuko bitabaye ibyo Bibiliya nta muntu wayisoma. Ko n'ururimi rukomeye. Nyemerera banze ushima Imana, tubone kuganira ku ngingo tuzoganira uyu munsi. Imana ishimwe. Turagushimiye Yesu Kristo, wadukurikiye ugenda inyuma n'imbere hacu, tudafite aho tuva, tutazi aho tujya, urangije uraduhindukiza. Ahari mu kidaturwa uhashyira inzira, mu butayu uhashyira amasoko, none natwe turatuje turaguhimbaje, izina ryawe nirishimwe. Nasomye ijambo mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ngo mu ikutiro ry'ingunzu ngo aho ziryama ngo uzahashyira urufunzo.
ariko imana nihimbazwe ngo mu butayu n'umutarwe uzahatembesha amazi. None imitima yacu yakiriye umwuka wera, imitima yacu ifite ibyiringiro byo kukubona, ubwenge bwacu burahamanya n'ubugingo bwo muri twe ko turi abana b'Imana, nawe ukaba data wa twese, izina ryawe nirishimwe. None mwami, uyu mwanya twongeye kukugiriraho umugisha kugira ngo tuganire na bene data ijambo ryawe. Ntacyo dufite twabwira uyu mumama, ko natwe ibyo twibwira bishobora kuba bingana n'igihe cyacu, we si igihe cye, twamuganiriza dute? Niyo mpamvu tubaye intumwa munsi y'ukuboko kwawe, kugira ngo duhagarare aho wagahagaze uri mu isi, udutume ibyo wamutuma, ibyo ushaka ko umwuka wera mubwira binyuze muri twe, imiburo yawe ushaka ko yumvikana inyure kuri uyu mubyeyi, inyure kuri uyu mupapa, uyu musore, uyu mukobwa, bose batwumvire mu ijambo ryawe, kugira ngo twitwe abanesheje, nuko twakira ubutsinzi, kandi kugira ngo tuzicare mu ijuru, nuko tugira ibyiringiro byo kumva ijwi ry'impanda. Rinda ubugingo bwacu kugera kuri uwo munsi, none n'iteka ryose, Yesu Kristo. Amen. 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 Uyu munsi turaganira n'ubundi nk'uko Imana igeze tukaganira ku ngingo zimwe na zimwe, kandi bakazikunda, kandi mbona comment bakazishimira. Hari ijambo Bibiliya ivuga, ndaza gushaka aho iganditse, rivuga ngo isengesho ryo kwizera rizakiza indwara cyangwa umurwayi. Ngo niyo umuntu yaba afite ibyaha ngaze babariwe. Yego. Gishatse kuvuga iki bwo kwizera nirihe? Abasenga ntago bizera. Umundi kwizera, Paulo abisobanurira aba Efeso, yarababwiye ngo nukumenya ibyiringirwa tudashidikanya ko nibyo tutareba bitazabura kuba. Abaheburayo. N'Abaheburayo Abaheburayo 11. Okay. Asante, n'Abaheburayo nibyo. Noneho uko kwizera niko kwatumye twitwa abana b'Imana. Yego. Kandi uko kwizera niko kuduhindura abanyembaraga mu gihe cy'intege nkeya zacu. Kuko kwizera bituma muri twe habonekamo icyumba cy'ubutsinzi bwa Kristo, akaba muri twe. Noneho kwizera bigatuma tugenda tutari twe, ahubwo tugenda ari Kristo muri twe. Niko Paulo yavuze. Yaravuze ngo narabambwe, ariko sinjye uriho, ni Kristo. Aravuga ngo ni Kristo uriho muri njyewe. Imana ishimwe. Amen. Noneho kwizera bituma ubuzima bwacu bwo muri twe buba muri Kristo. Kristo akatubera nk'ifumbire, cyangwa se isoko, inkomoko, cyangwa igituma ubugingo bwo muri twe bushisha. Noneho bigatuma gusenga kwacu bigwa mu ntego y'icyo Kristo adushakira. Nibo ndakumva. Iyo tuvuga ngo kwizera ni iki, ni ukwemera, tukanahamya, tukakira n'impinduka z'imirimo Imana yakoreye muri Kristo. Ni ukwemera tugahamya ibyo twemera, yes, tukagaragaza n'impinduka. Ni ukwemera ibyo twemeye tukabihamya. Noneho tukagira n'impinduka z'ibyo twemera, ubuzima buhindutse, ubuzima bw'inyuma imbere mu mwuka hombi. Kuko umuntu wizera ari inyuma n'imbere biba bigaragara. Yego. Ko Patri, reka nkubwire, ikigaragaza ko telefone yawe irimo simukadi ni iki? Nuko ihamagara. Urakoze. Ntabwo ari uko uyipfundura ngo ubwire abantu ngo mfitemo simukadi, ahubwo ni uko bahamagara akayibona. Ikigaragaza ko natwe harimo ubugingo, ni uko ubugingo bwo muri twe bukora. Sibyo? Kandi iyo simukadi ntabwo yihamagara, ihamagara izindi simukadi ziri inyuma yayo. Rero muri twebwe harimo ubuzima busohoka bukagira, ni wowe ujya ukunda kwigisha bukinfluensa umuntu w'inyuma. Yego. Sibyo? Bikazana impinduka aho turi naho tu. Bikazana impinduka aho turi, kuko intumwa za Kristo zanyuze muri Antiyokiya bazirebye baravuga ngo aba ni aba Kristo. Ntabwo bari babivuze, ahubwo imigendere n'imikorere yefirwashije umujyi. Urakoze. Umujyi wose umenya ko hari abantu binjiyemo. Amen. Rero kwizera bituma umudugudu dutuyemo umenya ko hari abakristo bahari. Ukamenya ngo Patrick ndamukunda n'umukristo. Yes. Ukamenya ngo Aniseti niyo mugabo n'umukristo. Iyo atarabahakanyi b'ubutumwa bwiza, ni ukuri bahamya ko wamenye Imana, kandi iraboneka. Reka dukore kuri iki kintu n'icyo turiho. Kandi iyo tuvuze imibereho y'abizera, tuba dushaka kuvuga iki? Ni ijambo rikunda gukoreshwa cyane ngo hari imibereho igomba kuranga cyangwa ubuzima bw'abizera.
tuze kwikoza amahebo rero tuze kubihuza twumve intwari zo ku ya 11 ariko ubanze ubisesengura mbanze mbyumve neza n'udukurikiye abyumve. Reka duse n'abaganira. Ese ubundi cyitwa imibereho ni iki? Ni ubuzima budapfuye. Yego. Buriho. Hanyuma se icyo abantu bita imibereho yo kwizera ni imyitwarire y'uwizera cyangwa n'ubuzima uwizera abayemo. Shise hari ubuzima nka situation ndimo, hakaba n'ubuzima nk'imibereho yanjye. Hari ubuzima butwikira urupfu tukabaho kuko tudapfuye. Noneho hari n'icyo abantu bita ubuzima kuko tubayeho neza. Si mu isi y'ibifatika niko umuntu yabisobanura. Mu isi y'ibifatika hari icyo abantu bita imibereho myiza kuko hari ibintu afite. Yahinze areza, yakoze arahembwa, yacuruje arunguka, yambaye araberwa, ibyo bakabyita imibereho. Noneho ku bantu batazi imibereho y'uwizera, ibyo banibeshya ko ari ishusho yo kubana n'Imana. Banabyita ubuzima kandi atari bwo buzima. Banabyita ubuzima kandi atari bwo buzima. Ibyo bihabwa abizera n'abatizera barabigira. Ariko imibereho yo kwizera hitungwa n'umuntu utizera. Kubaho iby'isi yita kubaho neza. Umupagani n'umwizera babisangira. Ariko kubaho iby'ijuru ryita imibereho, umuntu utizera ntabibaho. Iyo mibereho ni imibereho ituma dutungwa n'ijuru. Sibyo? Ntabwo twunguka kuko twacuruje, twunguka kuko mu bucuruzi bwacu harimo ubukristo. Imana ishimwe. Ntabwo tuvoma kuko duturanye n'iriba, tuvoma kuko Imana yaduhaye iriba tuvomaho. Mu yandi magambo, ibiba kuri twe byose Kristo aba abifitemo uruhare, mu gihe abandi bashobora kunyura mu nzira banyura n'iz'ubusamo kugira ngo bakanyura n'iz'ubusamo. Hari abantu, reka nkavuge karaje, ntabwo ari deviation. Mumbabarire, hari abantu bavuga ngo kuki umuntu asenga akabaho nabi, yaba yizera akabaho nabi. Impamvu babyita kubaho nabi nuko baturebera mu ruhande rutatumenya. Ni nako batazi no kubaho icyo ari cyo. Nuko batazi n'icyitwa kubaho ari igiki. Noneho rimwe na rimwe hari ubuzima dusa n'abababariramo bumwe bita ubuzima bw'ibifatika. Bo bafite uburyo banezerewe kuko uburyo bakemuramo ibibazo atari ko tubikemura. Twebwe imibereho yacu yo kwizera idutera kwihangana tugategereza Imana. Noneho imibereho y'abatizera ikabatera kwiba, guhenda, ikabatera kuraguza, ikabatera gupfumura cyangwa se guteka imitwe, kumena amaraso. Noneho bagira ibyo babona biturutse mu nzira mbi abakristo batabona, bakagira ngo baturusha imibereho. Kandi bo bariho mu mibereho y'abandi bishe, ntibariho no mu mibereho y'abandi. Imibereho barayiha, bambuye imibereho abandi barayiha. Ariko twebwe kubaho kwacu n'ubuzima bwa Kristo, ni Kristo muri twe. Imana ishimwe. None ubwo buzima, ariko Imana ni igitangaza, ubwo buzima bubaho umukiranutsi, bubaho umuntu wizera gusa. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Biravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Kwizera ni ubuzima, ni imibereho. Ariko nasubira inyuma ngo umutima ntuzamwishimira. Ntabwo uzamwishimira, ariko cyanditswe tugihuza gute rero? Ni gute umwizera asubira inyuma? Umutima w'Imana ntabwo uzigera wishimira umuntu wasubiye inyuma. Gusubira inyuma ntabwo ari ugusubira mu byaha, ahubwo ni igihe yasuhuje umutima akabaho mu gihe kitakizera Imana ko ari Imana ye. Akavana ibyiringiro ku Mana akabitereka hasi, akavana ibyiringiro ku Mana akajya kubaho nk'uko tubonye babandi bashaka kubaho. Imana ntikwishimira kuko ubusanzwe iyo igiti gitewe kigomba kubaho ubuzima gikuye hamwe giteye. Niko n'umukiranutsi abaho. Ntabwo Imana ishaka ngo urandurwe mu Mana ujye gushingwa mu isi. No, gumushoreye imizi muri yo. Niba ari amazi atuma uhembuka uvoma y'agakiza, niba ari ubutaka butuma wera uvome aho muri Kristo Yesu, kuko niho imibereho yacu iri. Igiti kiranduwe ntigiterwe kiruma, hari n'ikirandurwa cyajyanwa ahandi ntikimere. Niko umukiranutsi amera. Ni ngombwa ngo dutegereze dushorere imizi mu bumana, tubane nayo, ibyo tubayeho byose tubikure ku Mana, kuko hari n'ibyo Imana itwima ikabiduhisha mu gihe cyo kubibura.
yego ntabwo mbyumvishe neza hari ibyo Imana itwime ikabiduhishe mu gihe cyo kubibura yego burya buri ntera yose igira ikiyitera hari igihe Imana yanga kukuzamura kugira ngo ibihiga bari muri iyo ntebe ushaka kujyamo bibanze bive mu nzira bijye ku murongo ikahagushyira byaragiye ku murongo sibyo yimye Abisiraheli inzira ku nyanja itukura kandi yifite iki mukimenye Imana yimana amazi yayatanga kubika isi niko Bibiliya ivuga yimye Abisiraheli inzira iyifite kugira ngo bategereze Abanyegiputa babanze babagereho nibagwaho babona inzira bambuke bazagera i Kanani batikanga Abisiraheli bavuye. Imana yahaye amakuru Mose ko Abisiraheli bahageze Abanyegiputa bahageze. Yes. Nibwo yamubwiye no ngo rambura ingoma. None ikintu gitangaje ramubwiye ngo nimubanze mubamba amahema. Ibi bintu birapfuye mu ruhande rw'ubuzima. Ariko Imana izikiri gukora ibyo urimo n'imibereho yawe ku muntu wizera Bibiliya iravuga ngo byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Imana yabwiye Yobu ngo iki yaramubwiye ngo waba hari umuntu n'umwe ujya ugira uruhare mu gucya kw'ijoro yo baravuga ngo simbizi yari ishatse kumubwira iki mu bigerageza arimo yari ishatse kumubwira ngo iryo joro wavumye ringana n'ibihurimo nturagira na rimwe ukesha ijoro na rimwe ngewe ukesha ijoro nkarihindura amanywa ninjye ukiri Imana yawe iramubwira ngo waba wabona impari iramburura kubera imirindi yayo yo kwiruka yo baravuga ngo ntabwo ndayibona nose kuki itaramburura kandi igira imirindi yirukanka umwana ari mu nda kuki adapfa n'uburyo yiruka iravuga ngo kuki wizera ko iryo sezerano ryapfuye irinda umwana w'impara mu nda ntiyarinda isezerano naguhaye. Jise umuntu wizera no mu gihe cy'amakuba agira ibyishimo bikomoka mu bubiko bw'amasezerano y'Imana kuko abazi ko Imana itananiwe gukora ibyo yayisabye abazi ko itananiwe gukora ibyo yavuganye nawe agira gukomera. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Kuki Bibiliya yivuze ngo ni umukiranutsi ugomba kweshwaho no kwizera kuki itavuze ngo ubeshwaho no kwizera ikamwita umukiranutsi? Umukiranutsi ubundi gukiranuka ni ikinyarwanda kigoranye abarundi bakita umugororotsi mu gihe burayi igisobanuye mu kinyarwanda baravuga ngo ni uwishyuriwe imyenda ni umuntu wababariwe ibyaha bitewe n'inyishyu Kristo yatanze. Noneho nta n'umuntu ushobora gukiranuka atabikomoye muri Kristo Yesu kuko gukiranuka kwacu ni ubushwambagara. Gukiranuka ni umuntu. Gukiranuka kwacu ni ubushwambagara. Noneho umubiri wacu ntushobora gukiranuka ngo uragwe umwuka kandi ibitabora bitazaragwa ibibora. Ahubwo impamvu gukiranuka ko muri twebwe bihinduka guhamya k'umukiranutsi nuko ubugingo bwo muri twe bufite ubuzima bwo muri Kristo Yesu bigatuma twitwa abakiranutsi ko turi ibyaremwe bishya. None iyo tubaye ibyaremwe bishya duhita duhabwa umutima wo kumenya ukizera ukemera imirimo y'Imana muri Kristo imirimo yo gukiranuka muri Kristo. None iyo twemeye gukiranuka kwa Kristo duhabwa ingororano zo gukiranuka uwo nguwo ubyemera agomba kuba afite kwizera nibyo wabyemera utabyizeye. Noneho iyo ubyizeye bihanagura n'ibyaha. Iyo ubyizeye bikuraho n'uburwayi iyo ubyizeye biguha n'imbaraga iyo ubyizeye biguhindura umutsinzi kuko iyo wizeye icyo wizera kimwe wizera ko Kristo yazutse ukaba wakiriye n'impinduka zo muri we ukakira n'impanda izavuga ukakira n'icyicaro mu ijuru ukakira n'amahoro mu isi kandi amahoro mu isi atabamo. Wibuke ko umuntu wizera imibereho ye si nk'iy'ab'isi kuko Bibiliya iravuga ngo Yesu niko yavuze ngo mbahaye amahoro kandi si nk'ay'ab'isi batanga ayo mahoro agwire muri mwe na Kristo amaze kuzuka niko yabwiye abigishwa yaravuze ngo amahoro abe muri mwe nuko azi ko aho turi nta mahoro ahari ariko muri twebwe harimo amahoro duheshwa no kwakira Kristo biturutse muri uko kwizera kandi kwizera guturuka mu ijambo ry'Imana. Hari umuntu ushobora kutubaza ngo yakizera gute? Kwizera no kumva ukemera ibyo turi kuvuga ukabyakira. Amen. Hari ijambo riri mu butumwa mu nzandiko Yohana yanditse urwandiko rwa mbere ndumva ari ibice 5 yaravuze ngo ninde unesha iby'isi ngo keretse uwizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Ninde ushobora kunesha iby'isi keretse uwizera? Iri jambo keretse uwizera gusa. Kandi ni naryo tandukaniro patiri ry'uwizera n'utizera. Ntabwo itandukaniro ari uguhirwa mu byo mukora. Ubwo ndashaka ngo tuvuge ko kwizera kunesha isi.
kwizera ntabwo ari ukugira itandukaniro mu byo dukora, Yego. ahubwo ni ugutsinda isi aho isi yagushije abandi, aho isi yiciye aho abandi, abandi bagokanesha. twe tukahaberaho, aho urupfu rw'isi rukorera, hamwe satani ahagarara akavuga ngo aha ntawe uzaharenga, kuko dufite ubuzima buticwa n'isi, tukanyuraho abandi babo. Kuko ikintu cyemeza isi ntabwo ari uko tuba mu mazu akomeye, Yego. ahubwo ni uko dutsinda ibyaha abakomeye batsinzwe nabyo. Yego. Ni uko dushobora ibyo Ni batashoboye. uko dushobora ibyo batashoboye. Ibyo bigaragaza ko udushobora ari winesha. Yego. Imana ishimwe. Deni n'icyanditswe kiri mu nzandiko z'abana igice cya 5 rwa mbere umurongo wa 4 ngo kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Hallelujah. Kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu. Umurongo wa 3 wa 5 ukavuga ngo wari wa 4 ninde unesha iby'isi keretse wizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Urakoze cyane. Icyo nicyo kimenya, kuko impamvu umuntu unesha isi ari uwizera ni uko Kristo ari we wamanitswe i Golgotha. Yego. Anesha isi. Nasomye ijambo riravuga ngo kuko wakunze gukiranuka Kanga ubugome. ukanga ubugome. Abandi bafataga itungo akaba ari ryo bica. Ni ubuzima bundi busimbuye ubundi, ariko Kristo yafashe ubuzima bwe. Imana ishimwe. Anesheje isi gukora icyiza mu cyimbo cy'ikibi. Reka mbabwire, uzi ko n'umucamanza wiga guca urubanza Yesu yamugira umukiranutsi Golgotha, ntabwo yigeze ajya kurega avuge ngo barampohoteye, kuko yishyizeho ibyaha byacu. Afata inzandiko zose isi yaturegaga azicisha kumanika umubiri we ku musaraba i Golgotha. Anesha isi. Imana ishimwe. Kandi ntabwo ayinesheje kuko we nayo bateranye ingumi, ayinesheje gukiranuka. Imana ishimwe. Ntabwo ayinesheje kuko agiye mu rubanza ngo baburane ngo barebe babarasinge bashingiye ku mategeko. No, amategeko yakamurengeye. Yemeye gutsindwa nayo kugira ngo gukiranuka kwe bibe ingwate yo gukiranirwa kwacu. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Aduha ingurane y'ubuzima bwo muri we, atwara ubwanduye bwo muri twe kugira ngo yitwe umutsinzi. Anesha isi. Amaze kunesha isi azutse aravuga ngo kuva uyu munsi nahawe ubutware bwose mu isi no mu ijuru. Ubwo butware aburaga bizera. Niyo mpamvu wizera ari unesha isi. Uwizera ni unesha isi. Mu rwandiko rwanditse Abaheburayo n'amagambo wavuzeho kare aravuga ngo umurongo wa 13 abo bose bapfuye bakizera batarabwa ibyasezeranijwe. Ni umurongo wa 12 cya 11 Plito. Abo bose bapfuye bakizera batarabwa ibyasezeranijwe ahubwo babaga bikiri kure cyane bakabyishimira bavuga ngo turabashyitsi nahemukira mu isi. Aha yari amaze kurondora intwari zo kwizera. Kwizera niko kwatumye aba Museko avuza Aburahamu, avuga ibya Mose, avuga ibya Didiyoni n'iby'abandi. Uku kwizera kw'abagabo batubanjirije waguze ute no kwizera kwacu kwizera aba bagabo bari bafite, bari bategereje kubona umwami wacu Yesu Kristo. Bamuheshejwe n'umwuka biturutse mu isezerano ry'ubuhanuzi Imana yavuganye nabo. Ariko noneho bategereza ko Kristo azavuka bahari. Icyo nicyo kivuze, icyo nicyo cyanditswe kivuze ngo bapfuye batarahabwa ibyasezeranijwe. Ntabwo ari ukudasohoza amasezerano Imana yavuze. Si akazi, si abagabo, si urubyaro, si amazu, si amamodokari, ahubwo bari bategereje ko Kristo azavuka bahari bakabona ibyo byizerwa. Ariko bo bapfa bakizeye ko uwo mwami ari umwami kandi azaza. Uko kwizera kwabo kwatumye babona isi nk'aho ari abashyitsi muri cyo. Erega natwe turi abashyitsi. Aha twanyuze twaje kumenyekanisha Imana inaha kugira ngo gukiranuka kw'Imana bibonerwe muri twebwe. Imana ibone guca muri twebwe ngo ivuge. Ntabwo twahanyuze ngo tuhabe, ntitwahanyuze ngo tuhature, ko turi transit. Ko tuharwanira kuharwanira ni ukugira ngo umucyo n'umwijima ntabwo ijoro rishobora kuvaho umucyo utagaragaje imbaraga zawe. Noneho kuharwanira kwacu si ugutera ingumi, si ukuvusha amaraso. Kurwana kwacu ni ugukora ibyiza mu mwanya w'ibibi kugira ngo ibibi bitsindwe no gukiranuka kw'Imana kuri muri twebwe.
mana we Imana ishimwe, imana ihabwa icyubahiro. noneho kuvuga rero ngo bari bakibitegereje, bari bazi ko Yesu azavuga, ko na Yesaya yaravuze ngo ndimo ndamureba, aravuga ngo ndamwitegereza nubwo atari ubu ariko ari hafi. noneho abandi bageze mu gihe Yesaya yari yapfuye baravuga ngo ni iki gihe yahanuye, yavuze iki gihe, baravuga ngo reka tumutegereze. ngo ariko uko kwizera ko gutegereza Kristo tikwigeze kubakoza isoni, gusa bapfuye ataravuka ngo aze. uwo yageze mu biganza igice cya 2 Luka ni umugabo witwa Simiyoni, yaramutetse avuga turasezerera umugaragu wawe. none ikintu kinezeza, Simiyoni yagiraga umwuka ariko nawe ategereje agakiza, ashaka kureba kuri Kristo Yesu. uwo mwuka bari bafite niwo wabashobozaga kwizera. none uwa Simiyoni ukamuha gutegereza, ajya mu rusengero ngo yarajyanywe n'umwuka gutegereza ngo abona baje gukingiza Yesu, baje kumusengeshereza. arangije aramuterura aravuga ngo mwami nushaka unsezerere nitahire, amaso yanjye abonye agakiza. aba nabo bizeraga ko azavuka bahari, bakabona uko Yesu azabasa, kuko nabo bari bazi ko azaza agafata ingoma ya Isiraheli akayihindura amahoro. aho gutanga ingoma ya Isiraheli atanga amahoro mu mitima y'Abisiraheli, ari nayo mahoro natwe twahawe kingurukira ariko gakiza. mu bice 11 ngo turi ku murongo wa 5 bango kwiza niko kwatumye Enoki yimirwa mu ijuru ngo adapfa. Kayini yaboneka kuko Imana yamwimuye, kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana. Kari kutizera agashobora kwinezeza kuko wegera Imana ko yahamijwe atarimurwa. umuririmbyi yaravuze ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira. ubabizera bose bo mu isi bari mu gitabo, isi itararangira, amazina yacu ari mu gitabo, Imana itaraduhamagara, ibyicaro byacu biri mu ijuru tutaragerayo, kuko Kristo yahamije ko hari abamwizeye bari mu isi. Imana ishimwe, yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana. hasi avuze ngo ariko utizera, niho tujye no gusoreza, ariko utizera ntashobora kunezeza Imana. uretse no kunezeza Imana nawe ntiyanezerwa. umuntu utizera nawe ntiyanezerwa, kuko umunezero n'ibyishimo biratandukanye. bitandukaniye. umunezero ni inkomoko yo mu mahoro, ibyishimo ni inkomoko yo mu mutekano. umuntu ashobora kukubeshya ko yishimye, mu mutima adafite amahoro. ndacyumvishe cyane. ariko umuntu ufite umunezero niyo yagenda adaseka, mu maso ye haba hakeye. ishusho y'amahoro n'umunezero ucya mu maso. niyo mpamvu tuvuga ngo imboni y'undi irebana n'undi nuko bareba mu ndorerwamo. mukibona umuntu ushobora kumenya ko aneze cyangwa atanezerewe. tugihuye wambwiye ngo ndabona umeze neza. duhura niko nakubwiye. none Patiri, umuntu wishimye umenya ko yishimye iyo asetse. hari igihe ubwira umuntu ngo ishime basi tubibone, yaseka ukavuga ngo ntureba. asekeye nusekera ku mutsi w'iryinyo, iryinyo rifatanye n'irindi. yasa nawe yifotoza yaseko ya nyirarubeshwa, ariko atishimye atanezerewe. ariko umunezero uturuka mu byishimo by'imbere, umunezero w'imbere ufite inkomoko mu mahoro. kandi amahoro ni umurage abizera bahererwa mu isi. amahoro ni umuntu, ni Kristo, uturuka muri Kristo Yesu. uwo murage ni ubuzima, kuko yaravuze ngo mbahaye umwuka. uwo mwuka ni ubwo buzima. Imana ishimwe, Imana ihimbaza. dusengane Imana. yego, reka dusenge Imana, dusengere abantu. Imana ibaha umugisha, abantu bagire kwizera. tubifurije amahoro y'Imana, tubifurije kwizera Kristo, tubifurije ubutsinzi, tubifurije imbaraga zihoraho. Mwami turagushimiye, niwe maboko yacu, niwe gakiza kacu, niwe mubiri wacu, ni wowe nsinzi yacu, niwe bugingo bwacu, niwe mwuka wacu, ni wowe buhungiro bwacu, ni wowe mwami uduhamagara, niwe mwami wacu, ni wowe mpanda yacu. izina ryawe nirishimwe. mwami ngiye kukuvuga ntabwo naza guceceka, nanacecetse sinaba ntakuvuze. twebwe reka dutuze, umwuka wawe wera akomeza aganire natwe. ubugingo bwo muri wowe buganire n'ubu bugingo, ubugingo bwo muri wowe buganire n'ubu buzima. gukiza kwawe biganire n'iyi ndwara, guhaga kwawe, kugabura kwawe biganire n'iyi nzara. umunezero wawe uganire n'uyu mubabaro, kugira ngo buri muntu wese wari ukurikiye iki kiganiro ahabwe impinduka z'ubuzima bushya
mu izina rya Kristo Yesu, amen. Amen. Asante sana, ubarikiwe kabisa. Sisi wote papa. Imana iguhe umugisha cyane. Asigaye nibakore subscribe ku Mukanguzi. Amen. Nangiza mukoresha, mukore like, mushire comment, muramugize neza cyane. Mukore subscribe, muramukoze neza, muzamuna ibiganiro bitandukanye. Hariho nimero zanditse ku iki kiganiro, reba hejuru zibona, ubundi ube wamuhamagara we mwavugana ku bindi utabashoboye ugize confusion icyo ushaka kumenya, ahari ku bwawe n'icyahamagariye gukora, kandi komeze kumva n'ikimana kubwira gukora kubw'umurimo w'Imana. Imana ibahe umugisha. Nge nitwa Ndamukunda Patrick. Asante sana. Ijwi ry'Umukanguzi.